Ikigoryi, ino mbwa y'umuhungu gusa. Ariko ubundi wenda no kugutonganya nkubaza iki? Ubundi wowe uri besto wanjye. Dinozo irashaje sha. Iyamazemo umuhungu. Irashaje, ariko wibuke muri 2000 nkiyigura, ninjye muntu wa mbere waryaga umukobwa mwiza aramwikaritsiye Akuryaga iwacu. abana, cyo uryaga abana. Si wari mutoya? Mbese nkaho ritazarira. Cyagihe nari mubi, nafataga umwana namufataga kuri jigijigi yacaga yamanirwa ndagapira. Waryaga abana ukanyaga. Nawe amateka ngo uri kuyandusha sha. Ubu ubu ngubu. Ngubu Nyine barandahiye ngo ubu ni wowe kibamba ku bana b'inanga. Abantu bagira umuntu, ndabikubwiye. Ejo umuntu nagize guca ahantu. Bari kumvuga. Barimo kukuvuga. Ngo ndinye. Ariko nanjye nongera kugucaho ndi kuguhengereza gutya, mbona afite igisazi cyo kigiye, ariko urumva ukuntu uba turagoye mwana. Ngewe ngenda nka marayika, noneho ndagenda nkakata nkaguruka nkahita. Kagenda mu kibuno cy'umusazi, kagenda mu kibuno cy'umusazi wawe kwa kigoryi Uzi wawe. ukuntu hano hantu muri porotomanta hano unyisha komanda. Genda, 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 kagenda bukwirire. Buriya Kagenda mese, kagenda na nyanja. Buriya mbikoze ngira ngo ndebe ko nabatungura. Kagenda mu macupa, kagenda mu mazi mabi. Umuntu ntabwo ajya atungura abakobwa agiye gutera amavi, agiye kugira ibintu nk'ibyo ngibyo. Umvugiye ibintu rero. Cyakaraka ese ibyo byari bimeze kuri kubitegura wakira. Reka mbabwire sasa, umvugiye ahubwo wagira ngo urabizi, wagira ngo wasomye mu ntekerezo. None se niyo mpamvu uje nk'urumodoka uruduka wari utwishe? Ngenda nka gari ya moshi. Gari ya moshi se gari Urumva rero, Denezoro, wari nawe wanayibona. Nawe Kamiri, ejo bundi nari ndi mu Busuwisi, nagenze nayo. Buragiye mu Busuwisi, nanjye ndabura. Muri toilette. We. Bari muri toilette. Aho ngaho ukoze hasi nyibutse ibuye twikoze. Nyine mureke mvuge soza. Nyine navugaga hari umukobwa eba unkunda, nanjye nkunda bya danger. Urumva nagira ngo rero mumerekeze nk'abavandimwe twasangiye akabisi n'agahiye, tugasangira n'abagore. Gusaba, agiye gusaba. Ngiye gusaba se. Turazinywa. Ngo iki? Wowe se? Kuguherekeza si ukuguherekeza, tugiye Abavandimwe, gusaba tugiye umukobwa. tugiye. Ahubwo ndamumusana. Tujyane, tujye gute none? Turaguherekeza nyine. Ariko ntimukihute kuvuga. Ugiye se? Reba nk'iki ngiki. Ahubwo wowe vuga ikintu ushaka kutubwira, none si ukuguherekeza. Ufashe iki muri make? Urumva? Tugende bite? Urumva? Ushaka umurongo wa sese mwe prudence, ushaka iki? Ufashe iki? Ubushize bya. Turagufatira amaguru. Nyine mwumve ndase ku ntego. Nyine ngewe ngiye kumuterera ivi. Gutera iki? Ngiye kumuterera ivi. Gutera iki? Ivi. Agapfusha rukara. Nyaguterwa. Nawe ugiye kumera nka ba bandi se, ugiye gushingira. Ngiye kumuterera ivi ko ndamwemera. Ntabwo yerekeza. Deneze, wanyerekeza ko ari inshuti yanjye magana. Urakanyagwa. Nimba hari umugabo w'ikigoryi waba ubayeho, Ni wewe, uri injiji. Gutera ivi wambika umu ejo se, ejo araje, numara gutera ivi azaguhora kubita asohora mu nzu yawe. Kubera ubujiji bwawe cyangwa ubujiji bwawe, uri injiji, ukora ibintu utatekereje, utarangije n'inama. Gutera ivi umuntu w'umugabo nawe yigora gutera ivi. Twarimo twigana n'ibiganiro byiza byo kugira. Kera. Umva, do banyita nde? Kamiri do shi nagiye. Bajya bavuga ngo inshuti nyayo iguserukira aho rukomeye, none mwebwe ngo ntago mwafashe. Ubu se mfite iki? Ni abavandimwe mfite? Ndi mu kibuga njyenyine, ndi inshuti njyenyine. Uri wenyine nyine. Iyo niyo nama mungiriye. Imbaraga, impamvu nyine uri injiji. Ntacyo uriya Nta mukobwa. kintu kizimugira. Ibyo mwavuga byose, mwakira mu maso, mwagira gute, ndamuterera ivi. Watera ivi wenyine, ariko ahubwo hari wenyine. Nta kibazo. Muri babiri. Imbere y'Imana ndabizi biba byemewe. Komeza inzira watangiye. Wicika intege, wahisemo neza. Nyagasani, ngo mfite ishoti sha, ishoti ziraho zabuze uko bireba gusa. Umva rero wowe umukobwa mwiza, ikintu naguhamagariye urabizi, ndakwemera, sibyo? Ngiye kwereka umukobwa nihebeye, ngiye guterera ivi nka chéri wanjye. Subizi kuri best wanjye se? Best nemera 100%. Ngewe ngiye guterera ivi umuchéri nkunda, umukobwa tuzabana w'ubuziraherezo. Nanjye ubu ndahanegereje kumubona. Gusa ahubwo ni uko yatinze, kandi igihe namuhaye kirenda gushira. Kumva agiye kumuterera ivi, sibyo? Nanjye Besto. ndahangaha nyine ndagutegereje. Niyo mpamvu nanjye naguhamagaye nk'umuntu nemera kandi, sibyo? Rwose. Dore nguyu yaje. Wamubonye? Ni uyu nguyu. Meze neza. Meze bo. Ndabona akazi kawe gakoze. Sinakwishyuye? Nishyura mbere nyine. Merci kandi. Mota. Wakoze kuhamugeza amahoro sha. Sawa kabisa. Imana ijye iguha umugisha. Ufite umubebi mwiza kabisa. Ibi ni ikizungerezi, ni mu minsi mu bamisi. Ese nta nubwo uri bunansoze, ntabwo wari umwumvise. Meze neza. Wari unkumbuye? Nongera umuhobere. Dore n'uyu nguyu rero. Iyi ni inshuti yawe? Uyu ni inshuti yanjye, ni inshuti yanjye magara, amba hafi muri byose. Ufite inshuti nziza. Ni best muri Ujye make. wita kuri sheri wanjye. Sibyo? Njya nita kuri sheri wawe? Urabyemeye? Ndaje guhitaho best. Ugomba kujya unyitaho? Sha, nyiseho Wowe se ntabyemeye? Muri aba best. Wenda turi aba best. Naranabimubwiye kuva na kera. Mubwiye ati ufite igikobwa cy'ikizungerezi cyiza nkawe. Urumva nawe arakuzi. Nasi ko mwahagaze ku zuba. Nyine navugaga. Urumva dore n'uyu nguyu. Rwose sheri wawe ntamubonye, ahubwo reka nanamusuhuze. Kandi mwasuhuzanye. Nkaha reka nongere muhobere, ntabwo nari namurebye neza. Ariko ufite beso mwiza. Mwese muri na beza, ariko mwese muri beza. Ahubwo ngufitiye akantu. Akantu. Hagarara neza gutya. None se ko mfutse? Urakanyereka mfutse? Yego. Ngaho kanura. Kanura gutya. Ya. Sheri ni wowe. Oh my God. Wow. Yes. Ubu bawe wanjye ibihe byose, iteka ryose. Sibyo? Merci. Merci. Nuwawe nuwawe namuhobera ariko. Mujye mugira nyine nk'abantu. Wow. Nyine mutangira urukundo k'akanya. Urabizi mu buzima bwose twabayeho, urumva twabanye neza, sibyo? Ndetse na best wanjye mba hafi. Sibyo? Reka nawe tumushimire basi nk'umuntu mba hafi, nk'umuntu mbwira buri kimwe cyose. Mushimire byose, mushimire nanjye nzamushimira nuko nazanye. Yego, tumushimire. Ese kuki mwantunguye we iyo mubimbwira nyine nkitegura? Noneho niza ku mpeta nawe tumushimire. Reka bazana nkwereke ukuntu tumushimira. Urumva? Urakoresha impeta? Mushimire. Reka nawe mushimire. Sibyo? Besto. None se kugiye kuyimwambika? Reka nyine mwambika ubindi urabibona. Mwambika ibikize. Sibyo? Ko nanjye reka ntegereze ndebe. Wow! Iyo meta. Nese twambika impeta imwe turi abantu babiri ka. Ikibazo ni iki? Ikibazo se ni iki? Umva ngusobanurire. Tamvunira umuvanamo. Impeta ninjye bayambaye. Uri sheri, uyu ni best. Ni sheri nyine. Nose impeta yambara abantu bangahe? Nawe cyari igihembo cyiwe. Igihembo se urafata igihembo kimwe ukagihemba abantu babiri. Se ubundi reka mbanze nkubaze. Ariko ubundi sheri ugira ubwenge. Mbere yo kuza hano wabanza uranywa. Mbese urabona ndi umusazi? Ahubwo urenzeho. Byiza. Ubona wanasinze kabisa. Urabona nasinze. Ibintu wateguye impeta ngo yambarwe nk'abantu babiri. Mwese mutuze mbanze numvikane ubundi nama. Ubwo wumva usibye ko mwese wajya muravuka nayo. No. Uyu ni besto wowe uri sheri. Besto na sheri batizanye impeta. Noneho sheri twese duterere. Ubwo urumva nje nawe turangana, ndi besto uri sheri we, ariko urumva nyine nabivuze neza akavuga ati mwese muri ba sheri. Ovya? Uri sheri wanjye ukaba besto. Nyine weho ari kuvuga ati mwese muri abagore banjye. Ariko nujye kwitwaza ngo uyu ni besto. Oya ni besto wanjye, ni inshuti yanjye. Ntabwo wangeregeranya n'uyu mwana uratwambika imiti imwe turi abantu. Ikibazo ni ikihe? Aho kitari ni hehe? Ariko ubanza ubundi wavugisha ukuri uri iki kibi? Umva nkwiyame nawe wagashinze. Ugenda wagashinze kuri sheri wawe. Uri nyumve ni sheri wawe. Ariko nanjye nyine. Yamfataga nkaho ndi umukunzi, none se ubu Eh, ni kwambara impeta yamufata akayinyambika. Vayo akantu bisobanura. Ni gute yari umukunzi wawe nanjye ndi umukunzi wawe? Wirirwa unyihangamagarije. None Uzi se- ijoro wahoraga undaza ngo urisheri wanjye ukora. Reka nyine nkubaze. Uvuye kuvuga nyine. Umuntu wakubaye hafi mu bibi no mu byiza, aho utari uri yari ahari. Uyu se? Ni gute tutamushima? Twahuriye aho ngeze ubu ngubu yamariye iki? Yankoreye iki? Ariko yambaye hafi Si mama wanjye kukurusha. ngo arantunze. Ariko yambaye hafi Sindara mu kukurusha. nzu yiwe. Yambaye hafi se, umuntu ukuba hafi nunamo. Yambaye hafi, ntabwo yabaye hafi. Eh, yabaye hafi yawe. We muceceka mwese, njye nta kuntu ndi kubyumva. Noneho nanjye ubu ndagarutse, none ubwenge bugiye ku murongo. Ngavuga vuba. Ubundi wagahungu we, ni gute wifata ukambika chéri wawe impeta, warangiza nanjye ukaza kuyinyambika? Agahungu? Ndi umuhungu, ntabwo ndi agahungu. Uri umuhungu, wagira ngo uri n'imbwa wamabyiwe. Ni gute wifata wowe ukaza ukambika Undi ni uno gute nakundana n'agasore kameze nkawe? Sinukubona muri ari ku bwanwa gusa, ariko mu bwenge. Umve, ndakugarukiye. Iki se? Reka aka gahungu. Unzanye nk'umunwa nagusandaza, urumva? Nawe se urashaka kuza noneho ngo nywere? Utaza n'umujinya wawe n'uyu nguyu waneye. Unzaneho ubugoyi. Umva, mukocisha make, Ibyo tubanze bisatsi turebe aho nawe ikibazo kiri. Okay, vugishwa vuba. Reka nkubwire, amakosa ni iki ni ay'iki kigoryi, ino mbwa y'umuhungu gusa. Ariko ubundi wenda no kugutonganya nkubaza iki? Ubundi wowe uri besto wanjye, wowe uri besto, nta n'isoni. Hagarara aha ngaha. Ubu Ni gute wifata nagicana ukambika urushyi abakobwa babiri? N'ikindi gihe ntuzongere kumenya mu bantu ugiye kwibagirwa nanjye nyibagirwe. Warubona gusa n'urutwe rubi. Arebeshwa aha ngaha se? Ubundi unsubize, urareba se, ureba iki? Ese muhu, reka nkubaze. Isaha ku isaha uri besto wanjye, uri besto wanjye, biriya nibyo wari wapanze? Ariko nta nubwo wamemba kuba nari ngushimiye. Kuba wari unshimiye se, wanshimiraga imbere ya chéri? Nimba wari uzi yuko yenda ngukunda nawe ukamukunda, nimba wamfataga nka besto, ubundi wanyambika impeta gute? Wambuye chéri wawe, nanjye ko ninabaye ikigoryi. Mva imbere. Reka nkubwire, urimbwa, urimbwa, Imbere. Urimbwa. Nakunigira hano. Gusyu gusyu gusyu, ry'amabyo amabyiwe ko kireba gusa tu ntabwo amabyi nkaturana nawe si n'undi munsi. Ntuzongere kumenyera, ntuzongere kunyegera, ntuzongere no kumvugisha. Kora usawa. Nawe uragiye se? Utwerura intagenda se.